Nyirirwanye amahoro y'Imana y'i Rwanda yirirwa handi gataye Rwanda. Twongeye kugarukana rero mu kindi kiganiro nk'uko ikiganiro cyatambutse ubushize nababwiye ko tubafite ikindi kiganiro mbararika ko tubafite ikindi kiganiro cyiza kandi kiryoshye cyo kuzinga abagore cyangwa abakobwa cyangwa abana cyangwa amatungo cyangwa abagabo n'abasore ibyo byose tujye kubirebamo hano muri iki kiganiro twagarukanye kandi na baba Dr. Emmanuel na Inosa kugira ngo badusobanurire nk'uko ari abavuzi ba gakondo kandi ari abavuzi b'abahanga batowe na Rurema. Ushobora kwibaza uti abagore babazinga gute? Abagabo babazinga gute? Abakobwa babazinga gute? Abana, amatungo? Ukibaza byinshi kuri ibyo ngibyo kandi wibuke ko iyi ndwara ari indwara uburwayi ariko wowe ku giti cyawe ntabwo uyimenya. Uyimenya ari uko ugiye nko kwivuza urugero wenda barakuzinze kudashaka kumva nta kibazo ufite kubera ko ntaho ubabara ukaguma ukagenda wumva ko utarwaye ariko mu by'ukuri uburwayi kuko ntago uba washobora kubaka. Ibyo rero byose nibyo bagiye kudusobanurira batubwire niba koko n'imiti yabyo ihari niba umuntu yayikenera akayibona kubera ko hari nk'igihe bazinga ikibanza umuntu agashaka umukiriya ntamubone bakazinga itungo ntiryororoke bakazinga mbese bakazinga ibintu byinshi ariko twebwe ntitubashe gupfumura ngo turebe ibyo ari byo. Ubwo rero Dr. Innocent na Emmanuel n'icyo kiganiro bagiye kutugezaho kugira ngo tubashe gusobanukirwa umenye niba hari ubuzinzwe tumenye niba n'umuti wabyo ubaho kugira ngo tubashe gusobanukirwa dore ko aricyo kibabeshejeho ku isi gituma dutanga bino biganiro. Icyo ukora ni ugukora subscribe ugakanda like ugakanda na share kandi kana comment kugira ngo ibiganiro buri kiganiro kigiyeho ujye uhita ukibona. Karibu rero mu kiganiro cyacu aba badogitere ka badusobanurire byinshi birenzeho kuko biba bikenewe cyane kugira ngo tubashe guhugurwa tubashe kumenya ese ni ibiki bijya mbere. Dr. Innocent mwiriwe n'amahoro. Muraho n'amahoro. Bifurije kugira kandi guhorana n'Imana y'i Rwanda no kugira ibihe byiza. Nkuko rero ikiganiro mwacyumvise uyu munsi dufite ikiganiro kivuga icyo intego y'ikiganiro ni ukumenya kuzinga kuzingura kuzinga rero bazinga iki bazinga abantu bashobora kuzinga umugabo bashobora kuzinga umugore bashobora kuzinga umukobwa bashobora kuzinga umusore bashobora kuzinga abana bashobora kuzinga amatungo bashobora kuzinga imirima n'ibibanza cyangwa se n'ibindi mu buzima bw'hanze abenshi barabizi muri sosiyete nyarwanda ko umuntu ashobora kuzinga umuntu ntashobore gushaka akazi cyangwa se yagashaka ntakarambeho cyangwa agahita akavaho akikageraho cyangwa yajya bukageraho bikananirana. Ubu rero kuzinga ubusanzwe ni iki? Kuzinga ni ukubuza cyangwa se guhagarika umuntu cyangwa ikintu cyangwa se inyamaswa ntishobore cyangwa umuntu ntashobore cyangwa icyo kintu ntigishobore kujya ahagaragara ngo icyo cyashakaga kugeraho cyangwa se kugezwaho cyangwa se umuntu ashaka kugera ngo ahagere bimworoheye gutyo bikica umuntu haba muri sosiyete haba muri mu myumvire haba mu mitekerereze ha icyo gihe iyo bazinga umuntu cyangwa se iyo umuntu yazinzwe nibyo byose iyo byazinzwe haba hakoreshejwe ibintu bitatu twavuga imyuka twavuga imiti twavuga n'imitongero. Rero tukiraho umugore ashobora kuzingwa kutabyara umugore ashobora kuzingwa kudatwita kugira ngo atazatwita atere imbere
umugore ashobora kuzingwa kutishimira umugabo we cyangwa se abo mu muryango we biraza no ku mugabo nuko umugabo ashobora kuzingwa ntashobore kuba ku rugo cyangwa se uwamuzinze akamusigira gusa kubonana nawe ariko ntashobore akaba atanyura ahandi ngo bimushobokere cyangwa se akamwibagiza sosiyete no kumubuza urugo no kumubuza abana no kumubuza gutubwenge ugasanga umugabo ntakikoza urugo ara buri gihe ibikorwa bye ajya muri kabari nimwabirangiriza ugasanga mbese urugo umuntu yarazinzwe bamwe na bamwe hari kuzinga bita bigaragaza ko umuntu yahuye n'ikibazo ku buryo abakeneye ubuvuzi bwa gakondo nk'ubu dukora kandi bwizewe aho ni ku bagabo no ku bagore abakobwa umukobwa ashobora kuzingwa kutarongorwa cyangwa se kutajya mu mihango yagereye imihango ikihagarika kumva adakeneye kugira abandi bari guhagarika amashuri ese ugasanga hari ibintu byinshi bitakwiriye umuntu bashobora kumuzinga cyangwa se kumuroga ubusambanyi umukobwa ugasanga buri wese abonye aramugaramira akumva uwabonye wese yamurongora n'abasore ni nk'uko umusore baramuroga ntagire umutima wo kubaka n'uwubate nawe akabona nta umukobwa runaka atamubereye uwo abonye bashatse kugirana ubucuti yamubona yamwitegereza umutima ukamubwira ko uwo atari umuntu we akamwanga cyangwa se ugasanga hanze y'ibyo ugasanga umusore abakobwa bose babona ari abantu ba feke atakorana nabo urukundo ugasanga bamuzingiye gukenera abagore b'abandi bagabo biraza bikagera ku bana abana bashobora kubazinga ntibakure neza umwana bashobora kumuzinga igitsina cye ntikizakure umwana ashaka kumuzinga ntagende agahora akambakamba murabizi ibyo ngibyo turabivura umwana ashobora kumara imyaka nk'ibiri cyangwa itatu atagenda abantu benshi bamwe barabikerenza ariko tujya tubivura kandi bigakira vuba cyane bashobora kuzinga umwana ntakenere kwiga akava mu ishuri ababyeyi bakajya gusenga bakajya kuraguza bikanga ariko kandi ari kumuzinga cyangwa se ari uburozi icyo gihe byose bishyirwa hamwe cyangwa se bakamuroga gukunda ibiyobyabwenge umwana muto agakunda igitsina cyangwa se ugasanga umugabo cyangwa umugore cyangwa umwana cyangwa undi bamuzinze gukunda igitsina kuba bamushyize mu bazimu abazimu ubundi umuntu mubona ukunda igitsina bahuje igitsina ubusanzwe n'ababikora barahari barizi bitekerezeho barasanga babikorera abazimu batabyikorera ku giti cyabo baba bahanzweho n'abazimu babarugiye mu bazimu akabikora ashimisha abazimu n'indi myuka n'amashitani we akumva ko abikora mu buryo bwo gushimisha umubiri we kandi arimo ashimisha amashitani amukururira gukora icyo gikorwa cy'ubutinganyi aho ngaho rero turakomeza tukagera ku matungo amatungo barayaroga kutororoka cyangwa se itungo ntiri ukabona rirarisha rirabona buri icyo ari cyo cyose gikenewe ugasanga rikomeje kuzahara ntishobora kugira akabiri ugasanga umurima bawuroze kutera cyangwa se ugasanga umuntu bamuroze kwibwa buri gihe ugasanga niwe wibwa urugo ugasanga baruzinze guhora rurogwa ni ukuvuga baruroze guhora rurogwa
abana bavutsemo bakarugwa mugabo umugore buri munsi nibo bivuza ibyo byose bikaba biri mu bwoko bwo kuzingwa ari byo abantu batari bamenyereye cyane yenda mu gihe tugikomeje ndagira ngo ibimenyetso bimwe na bimwe bigaragaza kuzingwa mu gihe Dr. Manuel arabakomeje arakomerezaho dukomeze sinzi ariko wenda nshobora kuba nabadite gatoya cyane kwinjira ku bimenyetso byo bigaragaza umuntu wazinzwe cyangwa se wahuye n'abantu bakamugira nabi abe yagira icyo yongeraho kuri kino kiganiro kugira ngo dukomezanye mwese mwumva kandi mugihirwa na bino biganiro munumva ukuri mwahishwe kutigeze kujya kugaragara abantu benshi banyura ku ruhande Manuel rero jambo ubungubu rwose no kuvuga ngo rero hari igihe bakuzingira nk'umurima imyaka yawe ugahinga nk'ibijumba bakabizinga rwose wajya kureba ugasanga ibijumba ugasanga nanutujumba turi mu murima wawe cyangwa bagazinga ibigori bakazinga ibitoki mbese no kuvuga ngo imirima barayizinga ibihingwa nabyo bakabizinga nibyere ariko hari n'abakobwa bazinga amabere rwose akagenda akabaka nifu rwose amabere agaherayo bavuga wabakobwa bajyaga bajya mu ruzi bagafata inyagaruzi ba ibakayurumisha gakomo kibere ngo barebe kibere rikura cyangwa se bagafata nk'ikibuto cy'umwifuzo bagakoza kwibere uretse yuko haba hari n'imitongero ikoreshwa kugira ngo ibere ribe nini uretse gusa ko ushaka nk'abaganga nkatwe tuba twarabihuguriwe wa mukobwa we nimba duteza amatwenda urimo kutwumva tukaguha umuti akabere kawe karabaye karahenengiye karanze gukura hari umuti dushyiraho ibere rikaba rinini okay hari n'umukobwa nanone bazinga bakamuzingira nko ugatebe k'akanyarwanda kicayeho amabuno ye nakure akavuga ati ngiye nzajya ndya ibishyimbo kugira ngo amabuno abe manini amabuno akanga gukura rwose akaguma hari umukobwa akazajya agenda bakazajya bamuseka ati kuri umukobwa atagira amabuno byagenze gute ariko hari igihe aba yariciye nko ugatebe k'akinyarwanda bakakamuzingiraho hari n'abakobwa batwara imyenda bakamutwara nk'ikariso bakagenda bakayimuzingiramo kugira ngo adashaka atabyara kuzinga rero hari n'ukuntu bazinga nk'inyamaswa ukabona nk'inyamaswa itambutse cyangwa se dufate nk'inzoka itambutse ugahita ufata ku mabere ugakomanya udutsitsino inzoka ukayihagarika rwose ukoresheje gufata amabere gusa bundi biba byoroshye kuzinga inzoka kuzinga inyamaswa nyinshi zigiye zitambu inyinshi cyane buriya ikiremwa muntu kifitemo imbaraga zo kuzinga no kuzingura abakera rero umwe w'umukecuru yabonaga asigaranye nk'akana kamwe k'agakobwa yaragacungaga kagiye mu mihango agatora imihango yaka kagenda kakazinga kugira ngo kajye kaba mu rugo kamufashe imirimo nikazashake aka kazingira akavuga ati nk'uko iri shyiga riguma hano nawe no kuvuga ngo barazingaga cyangwa se reka nivugire nko ugatebe ka kinyarwanda agakora nk'imitongero agateba kaka mbese ni ukuvuga ngo ariko impamvu nagira ngo nkuganishe kuri ibyo nagira ngo nkubwire ni ukugira ngo umenye uko amarozi ni ukuvuga ngo ayo marozi babaga bakuzingiye nko kwishyiga cyangwa bakuzingiye nko ugatebe ka kinyarwanda nawe ubimenye yuko nimba waricaye ku gatebe ka kinyarwanda umenye yuko ibyaba byarakubayeho utugane tuguha umuti ubwo nagira ngo nkuse nk'ushaka kukunyuriramo kugira ngo nawe umenye ibiba byarakubayeho ube watugana tube twakuvura ugagana muganga Innocent cyangwa Emmanuel akaba yaguha umuti ugakira ni byinshi cyane rero kenshi na kenshi njyewe nkunze gukurikirana hari umugabo bari barazinze w'umuhinde muhinde wakoze amateka cyane bitaga maheshira ni umuhinde ukomeye cyane ariko amazina y'inyakuri uretse ni umugabo w'umuhinde ufite kampani z'indege mu mwaka umwe yari afite indege 42 amazina ye bamwita Kapinati ni umuhinde ukomeye cyane afite kampani y'indege bita Dick Air Capin
ni ukuvuga ngo iyo uwo yatangiye ubundi business ye mu mwaka w'ibihumbi bibiri na gatatu ariko kubera ibintu byo kuzingwa indege ya mbere yashyizemo abagenzi yahisishya yacumbye umwotsi we rero n'amafaranga yakoreshaga amafaranga y'inguzanyo ariko we gusa yaje kumenya ako afite ikintu cy'umuzingo aragenda ajya mu bavuzi ba gakondo bamuha n'umuti uretse ko yanakundwaga cyane uriya mugabo we amateka ye naje kuyabona gutya nyabwirwa n'abanyabwenge benshi ariko niyo ugiye kuri internet ugashakisha uriya mugabo w'umunyabwenge ufite iriya kampani nababwiye ni umugabo w'umunyabwenge cyane ubu ngubu hariya mu Buhinde bamugize ministri w'ubutwazi bwo mu kirere ariko ahantu yavuye ahantu hakomeye cyane yaciye mu bintu byinshi yageraga ku bakire akabaka inguzanyo bakayimwima agitangira rero umushinga wo gutwara abagenzi mu ndege uretse ko abafaransa aribo bamugiriye impuhwe bakamuguriza indege bakamukopa indege iyo ndege imwe rero bamukopye uyu mugabo yarakoze cyane mu mwaka umwe yarafite indege 45 urumva ko ni umugabo wakoze iby'amateka cyane mu Buhinde bamufata nk'intwari ariko urebye ubuzima bwe uko yaciye aho yaciye kuko mu cyaro kiwabo nta muriro wahabaga we sera ise uyu mugabo uyu mugabo w'intwari bita Kapinati ise yaramubwiye ati mwana wanjye uzakora ibishoboka byose uyu mudugudu uzaboneke mu muriro ariko yakoze ibitangaza akora ibishoboka byose umuriro uboneka muri ako gace hari umuhanda wa gari ya moshi ariko gari ya moshi yarahanyuraga ni parike urabize Ubuhinde ni bunini cyane nacyo Ubuhinde buri mu bihugu bifite abaturage benshi kandi bifite n'ibihugu byinshi urumva mu Buhinde ho iyo uvuye mu gacu ujya mu kandi utega indege Ubuhinde nicyo gihugu ushobora gutega indege nk'uko utega imodoka aba hari n'utudege duto utudege tunini ariko uyu mugabo yaje gukora ibintu bikomeye cyane bituma abantu benshi bamwibukiraho akiri umwana rero ubwo yarafite icyifuzo yuko gari ya moshi zizajya ziparika mu gace k'iwabo ariko yaje kubigeraho icyifuzo cye bakora ibishoboka byose ubu mu gace aho ngaho uyu mugabo Kapinati aturuka indege zirahaparika hari kibuga cy'indege gari ya moshi nazo zirahaparika n'umuriro warahageze mu gace k'iwabo ariko uyu mugabo yatangiye asuzugurwa cyane ariko Imana izaje kumufasha agera ku nzozi ze Imana iramutabara nyine uretse ko yangiye mu bwonko cyane n'umugabo wakoze ibishoboka byose amashuri ye rero we yabashije kujya mu gisirikare yari n'umusirikare aza kuva mu gisirikare yari umupiloti aza gushinga kampani yo gutwara abagenzi nta ndege yari afite we yatangiriye kuri zero abapiloti bari abasaza nabo bari abapiloti batwaraga indege za gisirikare ariko baje nabo kwishyira hamwe bazamura iyi kampani ubu kaba ari kampani ikomeye cyane mu Buhinde kabiza ku mwanya wa mbere ariko uyu mugabo ni umugabo watangiriye kuri zero amafaranga yatangiye akoresha ari inguzanyo yaguzije abaturage agira gute akomeza kurwana agera ku bakire bamwirukana agera ku bantu baba ministri ngo bamusinyire kampani ye igira ibyangombwa baranga ko ntiyacika intege akomeza kurwana intambara ahereye ku nguzanyo ariko aza kugeraho ubu ni umukire ukomeye cyane hariya mu Buhinde okay nibyo rero twivugiraga rero ako ngako k'uyu mugabo kari gaciyemo ariko ikiganiro ubundi nyirizina ese kuzingura urabizi hari ukuntu bakuzingira mu mayira abiri baguteze nk'imiti ukanumenye ibyo ari byo hari ukuntu utambuka nk'ahantu kumva ibintu mu maguru biragufashe cyangwa se ukumva ibintu bise bijaragata mu maguru no kuvuga ngo abarozi barugukwishe hari ugutegera mu mayira abiri hari ugutegera mu marembi wawe mu rugo hari n'ukuzinga ku buryo wowe ubimenya nyuma cyangwa se ukabona nk'umuntu yarazingamye utazi icyamuzinze
icyo gihugana nk'umuganga Emmanuel cyangwa Innocent tukamenya icyo kintu bamuzingiyemo tukamuha umuti agakira. Hari nk'igihe umudamu bamuzingira nk'ukunda urabizi inda ivukira amezi 9 kabona nkindigeje mu mezi 12 13 itaravuka. Icyo gihe rero uraza tukaguha umuti yanda ikongera igakora indi kavuka. Hari ukuntu rero buriya barozi bakunze kwifashisha ibintu by'imyenda, ibintu aho uciye ubutaka n'iki bakagenda bakakuzinga, ariko uyu mashije kwisobanukirwa ibimenyetso rero nakubwira bishobora kukugaragariza kuzinzwe cyangwa se ibimenyetso bya bigaragaza ko bakuroze bakoresheje kukuzinga. Uzabona nk'akaguru kawe kadakora neza, akaboko kadakora, cyangwa se waba uri umukobwa ukabona ugejeje mu myaka 30, menya yuko 33-35 ushatse wajya kubaza bakuru kugira ngo umenye uko ubuzima bwawe buhagaze. Ubwo ndamukubwira mu bimenyetso bigaragaza umuntu wazinzwe, buri uyu mukobwa atangiye kugera mu myaka 33 ningahe, ujye umenya ko uwo mukobwa azinze kandi agomba kumenya icyamuzinze kugira ngo bamuvure akire. Ikindi nanone rero kigaragaza ko umusore bamuzinze yubona umusore ageze mu myaka 30-35 nta kanunu ko gushaka afite, uzamenye ko uwo musore azinze. Umusore rero nawe baramuzinga, ntago bazinga umukobwa gusa. Wa musore we nimba unyumva ugejeje mu myaka 30-35 watugana tukamenya icyakuzinze tukaguha umuti ugakira. Ni ibintu byinshi cyane rero bazingiramo umuntu, ariko twebwe ko baba barakuzinze, baba barakuzingiye mu nyanja, baba barakuzingiye mu birunga, baba barakuzingiye munsi y'urusyo cyangwa se barakuzingiye ku ishyiga, barakuzingiye ku gatebe ka Kinyarwanda, barakuzingiye mu biti, barakuzingiye ikuzimu, barakuzingiye mu mari, aho baba barakuzingiye hose uratugana twebwe duguha umuti ugakira kandi ubuzima bugakomeza bukagenda neza. Sawa Manuel, murakoze cyane. Nkuko twabivugaga, hari ibintu byinshi cyane dukwiye kuba tureberaho, kandi abantu bakwiye kumenya ibimenyetso by'uko umuntu yazinzwe. Abantu benshi bazi ko kuzingwa bitabaho kubera icyo twita iyobokamana, ariko iyobokamana ngira ngo bamwe bayisoma bayicuritse, kuko Yesu aza yaravuze ati sinaje gukuraho ibyo nsanze ahubwo naje kubikomeza. Bivuze ngo ntabwo yaje gukuraho ngira ngo yabaje yaraje kubikuraho, nta biba bikiriho nyine. Impamvu bikiriho ni uko atari yazanywe no kubikuraho. Kandi ikindi sinzi ko n'abantu batajya bareba ukuri kwanditse muri Bibiliya ngo bamene ko ba Bibiliya ivuga kera ko habagaho abashyitsi, abantu bashika, hakabaho abanyabukorikori, hakabaho abahanyi, hakabaho abantu bakoreshaga n'abakonikoni n'abandi bose bakoraga ibintu by'ibitangaza by'imyuka mibi, bakoreshaga amashitani. Nta niyo mpamvu mwumva ko abaho ngo amashitani, imyuka, ubupfumu, uburozi n'iki, nuko nyine byari biriho nka n'ubu ngubu biriho. Hanyuma rero nkaba nshaka kugira ngo mbageze ku gice cy'ibimenyetso. Nk'uko Manuel amaze kubivuga, hari ibimenyetso byinshi bigaragaza ko umuntu yazinzwe cyangwa yarozwe mu bwo buryo. Hari kuba umuntu ata umutwe pe, ukabona ko umuntu yataye umutwe, ukabona umuntu ni umusore, ukabona umuntu ni umugabo, umuntu akeneye iterambere, umuntu akeneye kuva ari n'ahajya. Birazwi neza ko uzi aho uva ari naho umenya aho ujya, ariko ukuzinze akwibagiza kugira aho uva naho ujya, cyangwa se agakora icyo bita block, agafunga amayira yawe, akagenda akagufunga amayira yawe, ntugire aho uva ntugire naho ugera. Ibyo byose bikaba ari ibyo bita kuzinga. Ibimenyetso byabyo rero bikaba harimo ubwa ushobora gufata imigambi ukiha intego, ukiha umwanya, ukavuga uti nshobora njye Innocent, njye Manuel, njye
Arine nge Françoise ndifuza kuva uyu mwaka ndifuza kuvanga njya kandi intego yanjye nuko mva hano nkagera ariko nyine yabeshi babazinga nyuma iyo maze kuzingwa ubwawe wivana muri ya migambi myiza warufite ukigira indi inama mbi uta wumva ibyo ngibyo utabigeraho depression ukita intege ukagira gahinda ukarwari babandi ukabazwa nuko bazamuka kurutuko wowe ukora ngo urebe ko wava uri ujya handi hari kuva mu ntekerezo zibyiza kuba utakaza icyizere warufite gahunda ya mariage kurongora cyangwa se kurongorwa ukumva ubyivanyemo nta mpamvu kabuna umusore atakubereye kubera ubushobozi bwe kubera uko mubona or ntabwo ari uko ari wowe ubona ko ukwiye kuba uwo muntu wamureka ahubwo baguteyemo kumva ko utagikeneye wa mugabo cyangwa se utagikeneye wa mugore ko utemeranya nawe ko waba ari abakene or ibintu yo ababiri bari hamwe y'Imana bafashije ari byo yabageneye barabikora bakagera ku byiza ngira ngo abantu benshi uri ni bake cyane yenda bavuga ko bazamuka kubera ko bari babikwiye ku babyeyi cyane njya kubona ukumva hari besi nkuko Manuel aduhaye urugero hari besi bazamuka bavuye kuri zeru kandi bakabamo ibihangage bakabamo abaperezida bakabamo abaministre bakabamo ibihangage ku isi na Yesu ngira ngo tumuze amateka ye ko yavukiye mu kirugu mu rugo rw'abakene ashaka kwerekana ko Imana nayo ibaho kandi kashobora kwisanisha n'umuntu mu buzima bw'isi yose aravuka abaho aranapfa aza kuzuka nyuma ariko nibura urukumva ko izindi nzira yatweretse ko bidushobokera ko natwe arizo nzira tuzanyuramo n'abatubajije arizo nzira banyuzemo hari rero kuba wowe ushobora kuba uri mu kazi akariko kose ari akazi ka leta ari akazi wahawe n'umubosi runaka cyangwa se nakawe ku giti cyawe ukumva wigiri inama yo kukeguramo kukavamo ukumva ibikorwa wakoraga wifasha umwanya wo kubivamo ubyivanyemo nawe ubikuvanyemo ibyo nabyo icyo ni kimwe mu bindi bimenyetso byo bigaragaza ko wazinzwe hari ukuba umugore adashobora gusama inda iyo nda yajya kwa muganga kandi atarasamye kandi we n'umugabo we babapima bagasanga umugore ni muzima umugabo ni muzima bakibaza ibyabaye bakabibura bakajya gusenga bakajya gushaka bagahanuza mu bihaye Imana bakababwira ibiki bakajya mu bindi mu mihango muki ariko kandi ni ibintu byoroshye ko tubivura hari nubwo umugore bamuroga cyangwa se bamuzinga inda ikagenda ikamara imyaka ibiri cyangwa itatu cyangwa se pe ishobora no kumara imyaka itanu itaravuka abantu bagashakisha ni ibiki bakivuza bikanga bakagira bate ariko rwose ni ibimenyetso by'uko wazinzwe turabivura iyo nda imaze imyaka itatu itanu ingahe ikavukira mu gihe gito cyane gifatika mu gihe gito gishoboka gifatika hari mu rwego rwo kuzinga inda abantu hari ubundi buryo bubaho bw'uko abantu babazinga inda wajya kwa muganga ugasanga ni presentation siège ni ukuvuga ngo ugasanga umwana yicaye mu nda ukimara kubimenya tugane tuguhe umuti
mu gihe kitagera ku kwezi uzasanga umwana yaracuramye nk'abandi bana azavuke nk'uko abandi bana bavuka ya presentation siege cyangwa se kwa kuntu umwana yicaye munda azahinduka ubone ko umwana yacuramye hari rero abagabo uburyo kiba bazinga nibashobore gutera inda kandi ari muzima kasanga umuntu afite umugore amara imyaka ibiri imyaka itanu kugera ubwo umugore akenera kujya gushaka uwabahakana ari ukubera ko batabyara wajya kubona ukabona umugabo ntashobora imyumvire y'amadini y'iki akagenda agasenga bikanga akajya guhanuza bikanga akajya kwa pasiteri bikanga hagera akavuga ati nishize mu mana kandi mu by'ukuri wamuzinze araho bari kumwe aramwirebera aramuseka yajya muri baraki yivuga yagera muri aho bicaye binegura ukumva aravuga ati kanaka muzabone azabyare tikeretse nambaze azabyara ari uko ambajije aba yarangije no kwivuga ko ari we wamurozi urete ko ku rundi ruhande ubutabona ko wowe ubimushinje tugikomeje hari udashobora kubaka urugo ndavuga mu buriri kudashobora kurongora umuntu akaba ari umugabo ntashobore kurongora tu yajya gushyira yashyira igitsina mu kindi kikagwa cyangwa se yaba afite umugore yajya kuryamana nawe yenda yarazinzwe n'inda yajya kuryamana n'umugore we bikanga cyangwa se umugore we akamuzinga yajya kurongora inda yabikanga ariko yasubiriwe bigakunda ibyo byose ni bimenyetso byo kuba waba warazinzwe nubwo utazi uwakuzinze ngo nindi ibyo bikaba bishobora kuvamo umuntu kubyara gusaza atabyaye hari kuba wari ushobora gutera akabariro bikanga burundu hari kuba uri umusore cyangwa se umugabo ukicara kumva umutima wawe uragusaba kubonana n'umuntu muje igitsina or abantu barakuzinze bakumurikira amashitani amashitani amwe yaba yarabuze abagore aba barapfuye batabyaye baba batarongoye n'abagabo bapfuye abagabo bapfuye batarongoye abagore bapfuye batarongowe noneho mu buryo batera bagatera bari gushaka abagabo hagati yabo ugasangana umugabo urimo ushaka undi mugabo usangana umugore urimo ushaka undi mugore rero ibyo ni ibimenyetso byinshi cyane bigaragaza ko umuntu yazinzwe hari ibindi bimenyetso byinshi cyane dusanga nko kuba umuntu mu ishuri ajya ku ishuri yagera ku ishuri akumva ishuri aryivanyemo akumva adakeneye kwiga yagera ku ishuri akananiza abayobozi b'ibigo ba direkiteri abanimateri ba perefe kugira ngo akunde ave mu ishuri oru ni amashitani ni imyuka ni amarozi baba barafashe barakoresheje kugira ngo bamuzinge hari ukuba rero abana babazinga ntibakure ugasanga umwana araho ntashobora kugenda usanga umwana afite imyaka itanu n'icumi ndetse adahaguruka ngo agende abenshi hari abazingwa n'ababyeyi babo iyo abagabo basambanye abagore bakiri ku kiriri ariko barabyaye abahungu hari n'abagira ikibazo ngenda bakaba ari abagore umwana igihe akambakamba agasambana ugasanga nawe umwana bimuviriyemo kuzakambakamba imyaka itanu ibyo byose turabivura kandi bigakira ugasanga umwana bamuroze kunywa ibiyobyabwenge nta mva ahari kanyanga ntashobora kuhabura ahari urumogi ntashobora kuhabura ahari za mugo n'ibindi n'ibiyobyabwenge biba mu gihugu kugera ubwo abantu abifungirwa akabihagarara akavuga ko arengana kugeza ibyo byose ibimenyetso by'uko umuntu ashobora azinzwe ku buryo n'uburyo kibizi umuntu bamuzinga ariko bijyana no kuba hari ibimenyetso ibyo bimenyetso uko bigenda bimera
biba binagaragaza uko uburyo yazinzwe n'uwamuzinze. Amatungo rero nayo akaba ari mu bimwe ubwo ubona amatungo ushobora kuyorora, n'inzuki cyangwa se n'inkoko na n'inuma n'ibindi nk'amatungo, ugasanga itungo rishobora kumara amezi atatu cyangwa se umwaka rikabangurirwa, ugasanga rifashe imyaka itanu kugira ngo ribangurirwe, wowe ukagira ngo nuko yenda hari icyabuze or barazizinze kugira ngo zidakura zitaguha umusaruro, ugasanga inka barayizinze kuyikama ntubonemo amata, hari byinshi cyane. Ugasanga umugore baramuzinze ntashobore amabere ye ntazana amashereka ngo umwana yonke, ugasanga umuntu bamuzinze kutituma, ugasanga imirima ufite umurimo ushaka kugurisha ushakira umukiriya bakabuzinga pe, ukabona ntukeneye ntiwabona uburyo ntiwabona umuntu wugura, ukashakisha umuntu wugura ukamubura, ugashaka mbese ukabura amafaranga, wageraho umurima wa miliyoni nk'eshanu ukaba utangira ibihumbi magana atanu. Hari rero n'ibibanza, imirima n'ibibanza byose ni kimwe, ugasanga ikibanza uragifite ushaka kucyubaka, watangira kucyubaka bikanga ukabura amafaranga, wajya mu bindi ukabikora bigakunda, wasubira ku cya kibanza bikanga, hari abazinga urubanza, hari abazinga urugendo wari bugende rugahagarara, hari abazinga mbese ibizingwa ni byinshi cyane, kandi n'uburyo bwo kubizinga ni bwinshi. Ibyo rero nabashyiriraga ahagaragara ibimenyetso by'uko umuntu yazinzwe, uwazinzwe cyangwa se imirima yazinzwe cyangwa se inyamaswa cyangwa se abana cyangwa se amashyamba cyangwa se ibintu nk'ibyo byose uburyo kiba bizinga, nibyo nabahagaho ubumenyi kugira ngo buri wese ufite mugenzi we ufite abandi bantu cyangwa ibindi bintu abona bizinzwe amenye ni ibiki abona mu maso ye cyangwa yumva mu matwi ye byagenze bite. Saba rero tugikomeje turakomeza. Inoso muganga urakoze cyane, ariko hari akabazo gato nashakaga kukubaza. None ko utubwiye ko yego barazinga amatungo, bakazinga abantu, bakazinga abagore batwite, nk'umuntu utemera kwivuza yarazinzwe, ibyo bimenyetso bimugaragaraho, undi muntu yabasha kumuvuza cyangwa ntabwo byashoboka atari we wiziye? Reka Emmanuel atubwireho gatoya, niba umuntu bamuzinze ashobora kuza kuvuzwa n'undi, dore ko cyane umuntu wazinzwe atajya yemera ko yazinzwe, ukamubwira uti wenda gushaka utinye gushaka bigira igihe, Imana niyitanga, urubyaro Imana niyitanga. Ese nk'uwo muntu yamuvuza gute utemera ko ibyo bintu byamubayeho koko? Emmanuel dufashe. Urumva buriya umuntu yakuzinze ntaho wamucikira, niyo wajya mu madeni cyangwa ukajya hehe na hehe, ntabwo urwo ruzingo ruragukurikirana, ntabwo ntaho warucikira, ahubwo bisaba ko ushaka umuhanga uzi kugangahura cyangwa se uzi kuvura akaguha umuti akakuvura ugakira iyo bakuzinze. Kuko urabona hari ahantu baba barakuzingiye biba bisaba ngombwa ko tubasha kukuzingura tukaguha umuti ukabasha gukira. Icyo gihe rero iyo wibonyeho ibyo bimenyetso twavuze haruguru hano, ugana muganga Innocent cyangwa se muganga Emmanuel akakuvura akaguha umuti ugakira. Kubera ko akenshi na kenshi izi ndwara zo kuzinga, izi ndwara ubona umuntu baramuzinze, umuntu azingirwa ahantu henshi kabisa, ariko cyane cyane umuntu ashobora kukuzingira mu butunzi ukabaho ntacyo ugira, n'utwubonye tukaguca mu myanya y'intoki, ibyo ukoze bigahuhwa n'umuyaga, ariko ukimara kwibonaho ibyo bimenyetso uraza tukaguha imiti ugakira. Uretse gusa ko muri iki gihe batazinga n'abantu gusa, n'amatungo barayazinga, cyane cyane nk'umuntu akaba yoroye inka,
inka bakayizinga rwose, inka nikure, inka niguha umusaruro, inka ikabaho ngaho, ukaba ufite ihene yarakubereye ingumba, ukaba ufite inka nayo yaran, nukuvuga ngo akenshi na kenshi uburyo bazinga umuntu n'amatungo barayazinga imirima bakayazinga byose. Rero iyo umaje kubona ko ibintu byawe byazinzwe, uratugana tukakuvura, kandi ibyo izi ndwara zose zituruka mu kuzingwa turazivura zigakira. Hari n'umuntu bazinga akaba atakivuza, umuntu tuzi umuntu akabaho araha akavuga ati nge ntacyo bimbwiye, ukabona nk'umukobwa ajije imyaka 40 yumva nta kintu bimubwiye, umusore nawe akaba afite imyaka 40 akumva gushaka nta kintu bimubwiye. Icyo gihe rero hari gihe bamuzinga n'ibitekerezo nabyo bakabizinga, kuba yaba yumva we kuba hari nk'umusore kubaho afite imyaka 40 nta kintu bimubwiye, n'umukobwa nawe kubaho afite nk'iyo myaka 40 akumva nta kintu bimubwiye. Turacyakomeje rero, turacyari mu kiganiro cyacu, iyi ni episode ya gatanu tugezeho, aho tuba tuvuga imigenzo, imiziririzo, ibitangaza, ibijyanye kuganga, kugangahura, imitongero, guterekera, kubandwa, byinshi cyane, kandi ko dukunze no kugaruka ku mwami w'u Rwanda, umwami watanze nyina benshi turamuzi cyane, ni umwami wakoze ibintu byinshi ku buryo nta wundi mwami mu Rwanda wari wakora ibitangaza nk'ibyo yakoze, ari we Ruganzu Ndori. Kubera ko iki kiganiro njyewe kuri season kuri channel ya YouTube na kiba cyitwa Ruganzu Ndori ibitangaza yakoze, kubera ko nta kiganiro navuga ntamugarutseho, kubera ko nkamwe muteze amatwi muzi ibintu bike Ruganzu yakoze, ariko nge hari byinshi nabashije kumenya, ari nayo mpamvu kuri ibyo byinshi nabashije kumenya kuri Ruganzu Ndori. Buri abantu bazi ko Ruganzu Ndori yarazi gutegeka, kuyobora no kurwana n'ibindi bintu. Buri Ruganzu Ndori yarazi ibintu byinshi, ariko ikintu Ruganzu Ndori nge namukundiye, yubahaga abakuru, abakurambere, akubaha imandwa, akubaha abazimu bo mu bwo kubwi wabo cyangwa se abazimu bo mu miryango, uretse n'abazimu bo mu miryango n'abazimu b'abanyamahanga. Kubera ko mu bijyanye n'imigenzo yo guterekera kubandwa, ntabwo twaterekerera abazimu mu Rwanda gusa, n'abazimu b'abanyamahanga nabo babagira ngo nabo tubaterekerere, kubera ko buriya imandwa zo mu Rwanda gusa ntago zihagije, barani nayo mpamvu imandwa z'abacwezi bo mu Bugande nabo biba ngombwa kugira ngo nabo umuntu abifashishe, cyangwa se n'imandwa z'inyamahanga, kubera ko izo mandwa nazo zikora imirimo itandukanye. Yagiye zikubwira imiti runaka, haba havutse nk'icyorezo runaka, ukazibaza umuti runaka, izo mandwa zikabasha kukubwira, zikokubwira nyine imiti runaka bitewe n'icyorezo kiba cyavutse. Urakoze Manuel ku kiganiro cy'imandwa, nyine urabizi ko kiri mu biganiro tuzatanga, yenda wabanyuriragamo kugira ngo bagire ubushishi bwo kuzumva imandwa izarizo, ibyo zikora, n'impamvu ziswe imandwa. Ese imandwa ni abantu? Ese imandwa ni inyamaswa? Ese imandwa ni imyuka na mashitari? Niki ibyo bazabimenya, kuko twe turabizi kandi tubizi neza, ntabwo tubikikira ngo tubinyure ku ruhande. Abakurikira kino kiganiro bazabimenya, bamenye izarizo n'uko zikora. Ukuri nuko hariho inyamaswa, hariho imandwa z'abantu, akabaho n'imandwa z'ibigirwamana cyangwa se z'ibinyabubasha ndengakamere. Ibinyabubasha ndengakamere rero byitirirwa imandwa, mukazabimenya mu kiganiro kijyanye n'iby'imandwa. Nk'uko twari tukibivuga rero, hari n'umuntu rega buriya icyo bita kuzinga abantu, bamwe ntibajya babimenya. Hari ubwo ushobora kugira proje
kagira no muri Amerika ukagira mu Uganda ukagira muri Burundi ukagira uri hano mu Rwanda kwafite projet runaka ukagura imodoka ukagura ubwato ukagura amagare ukagura moto ukabishyira mu muhanda muri ahantu runaka ukabona nibishobora kukugirira kamaro uwo bigirira kamaro numukoresha nuwo ukoresha projet zawe zikagira kamaro gusa abo abuzi hango bagukorere wowe nizigira icyo zigukorera icyo gihe hari umuntu wa warakuzinze ukabutabizi ukaba ukiraho ngaho uzikuraje kubishakishiriza gusa yenda kuko baguhanurira nge ukibona ibyo bimenyeto bisagutyo byose ngwino tukufashe kuko ubwo hariho uburyo bwishye cyane babwarakoreshejwe ubwo udashobora kumenya ubwarwo udashobora no kwiyumvisha ko bibaho udashobora no kuba wemera ko bibaho ariko kuba utabyemera no kuba utabyiyumvisha ntabwo bibuza ko ibyo bintu biriho kandi bikugiraho ingaruka bishobora kugiraho ingaruka bikanazagira ingaruka ku bana bawe ingaruka za mbere zo kuba wowe ubwawe wirengagiza ibi by'urukwibonaho urubyirukwibonaho nuko ibyo bakuzinze bidahera kuri wowe gusa biraza bikagera ku bana bawe iyo upfuye utarabikuzinguye batarabigukije biraza bikagera ku bana bawe no kubuza ukuru bawe urumva warapfuye na wakuzura ngo wakuzure ngo kuvure kandi warapfuye iyo badahuye n'umuvuzi uri serious ibyo usize imusozi byose babimara babirya babisha abana bawe ko bari bubavure nyamara kandi twibye ibyo ngibyo turabivura mu buryo buri special mu buryo ufasha umuntu kandi bworoshye icyo ukimara kumva utemara kubona bimwe mu bimenyetso cy'ukwiye gukora ni kimwe gusa hano hari Emmanuel arabikora hari Innocent turabikora uwo wasanga wese yagufasha kandi aho byananirana binaniye Manuel yamfasha aho Manuel byamunanirana namufasha kandi icyo gikorwa kikagenda neza kikarangira mu buryo bw'amahoro ubwo rero yenda ikindi kiri inyuma y'ibyo bimenyetso yenda ni ukumenya uko tubivura mu by'ukuri iyo tuvura indwara nk'izi ngizi twifashisha imiti cyane kugira ngo ibibazo bikemuke kandi birarangira neza n'abashaka kumenya uko byatangiye nuko bizarangira ubwo buryo bwose bwakoreshwa kandi bigakunda ariko kandi ibyo bintu by'uruzingo bikavaho kandi bigakira sinzi rero barakoze cyane rero abadogiti bacu inosa na Emmanuel murumva ko rero babafitiye umuti niba uzi umugenzi wawe waba waraheza ku ishyiga cyangwa umugenzi wawe waba warabaye ingarama kirambi cyangwa utabyara cyangwa ndumva wamurangira bano baganga n'abaganga bashoboye kandi b'ubuhanga bafite ubuhanga ni abaganga rwose bazi ubwenge bavura kandi bigakunda urumva rero Imana niba yararemye abantu bafite ubwenge kugira ngo babashe kudufasha tugomba kubagana tukagira tukabifashisha kugira ngo indwara dufite zikire kugira ngo ikibazo dufite gikemuke hanyuma tubashe kubaho mu buzima bwiza sinzi niba Dr. Emmanuel yari cyo wakongeraho muri iyi minota mikeya igaranye okay ndabona iminota igihari ni ukuvuga ngo ubundi hano narebaga kuko nkunze gusoma amateka cyane bano bacwezi hano mu Bugande urumva mu Bugande ahagiye havayo abantu benshi ryangombe ryaba bingana nyundo na binego baturutse ryangombe ryaba bingana nyundo na binego baturutse mu Bugande mu bwoko bw'abacikwezi nubwo baje mu Rwanda ariko hari ibintu byinshi bagiye batugezaho nyine batwigishije uburyo umuntu agomba kuvura umuntu wazinzwe dukoresheje imitongero imiterekero nk'umuntu wazinzwe ukaba wakora imigenzo ako kanya akaba
akahita akira. Urabona nka Nyanzinge wo kwa Ruganzu Ndori bari yari yarabaye Nyanzinge kubera kuzingwa, bakoze imigenzo yo ku uyu Nyanzinge yabandiwe Ryangombe ahita akira. Bakoze imigenzo yo kugira gute y'imiterekero kubandwa no guterekera ahita akira ko kanya. Okay, hari abandi baturutse mu Bugande abatwita abarangi. Aba babarangi rero iyo ugiye kubivuzaho barakuzinga kuburyo nahandi hantu ushobora kwivuza uzajya wivuriza mu barangi gusa, wajya kwivuriza ahandi bikanga kandi kubavamo biragoranye cyane keretse yuhuye nk'umuganga nka Innocent cyangwa Emmanuel akaguha umuti abarangi ukabibagirwa, kuko abarangi nabo bafite imbaraga z'ukuntu bakuzinga ukazajya wivuzaho mu barangi gusa nugira ahandi uzajya wivuza n'ahandi bajya kukuvura bikanga kubera ko abarangi bakuzinze, keretse ugize amahirwe ugahura n'abahanga bazi kuvura nka Inosa akaba yaguha umuti uko abarangi bakuzinze ukabyibagirwa burundu. Impamvu rero abarangi bakuzinga no kugira ngo ujye uzana amaturo ujye ushyira ku ruhimbi rwabo, ujye imyaka wejeje ujye uyizana mu barangi, ibyo uhinze nimba wo icyo ufite cyose abarangi yo wabagiyemo ugomba kuzajya utanga ituro, nk'uko ujya kwa padiri naho ukazajya utanga amaturo no mu barangi naho niko biba bimeze. Okay, wenda rekane kujyaho ngaho ni mu buryo bwinshi nyine abantu bashobora kukuzinga ukazajya mbese biba bitandukanye. Wenda nabibutsa nko umwami batsinda hariya Inyamagabe haro uwo batsinda nawe yarafite ingoma yari yarazingiye ahantu, iyo ngoma yarivuzaga nkuko ingoma yarayizingiye ahantu ingoma ikazajya yivuza abantu bakavayitse bimeze bite kiriya ngoma yivuza, akabwira ati ngiyewe nayizingiye hariya kugira ngo ijye yivuza, nako kari agashya hari Inyamagabe n'ibintu byahabaye cyane. Ariko buriya na akenshi na kenshi uretse ariko n'abanyamahanga buriya nabo barazinga, wenda nago navuga ngo abanyarwanda gusa nka Adolf Hitler. Ukurikiranya amateka ya Adolf Hitler, yari umwana ucecetse cyane ntago yakundaga kuvuga, abantu bavugaga yuko bamuzinze, uretse ko n'abazungu nabo bagira uburyo bazinga cyangwa n'imigenzo n'imiziririzo. Ubundi uyu Adolf Hitler yigaga mu mashuri akiga ibintu bya politiki, ibintu by'intambara, ariko ibyamurangaga ntiyavugaga, yakundaga kwisomera ibitabo gusa bakamwita ko ari nk'umwana wazinzwe. Ariko nyuma mu mateka abantu bakunze gusoma ibitabo baje kumuvura arakira bumuntu ukomeye cyane, ari nabwo ari we nawe muntu wari ugiye gufata isi kandi mu gihe gitoya, ni nawe mu prezida watunze ririya, ni nawe muyobozi n'umujyamanu ya Adolf Hitler, benshi muramuzi ririya cumu rero bateye Yesu mu rubavu yari arifite. Okay, kandi uyu Adolf Hitler yagiraga imbaraga zidasanzwe mu ntambara yakundaga kwifashisha aya mashitani atukura baba marika baciwe mu ijuru, yakundaga kwifashisha cyane imbaraga z'umwijima. Ni nayo mpamvu uyu Adolf Hitler yishe aba bantu bo muri Israheli bano bantu twita abayuda cyangwa se yishe buriya bwoko bw'Imana cyane, kubera ko buriya sinzi impamvu ku bantu bashaka gufata isi impamvu bibasira ubwoko bw'Imana. Murabizi ko na Roma nigeze kubabwira muri episode ya kane y'ukuntu abaroma nabo bishe ubwoko bw'Imana, ba Petero ba Paulo bakabacira imitwe hari i Roma. N'uyu rero Adolf Hitler nawe ni umuntu wishe abayahudi cyane, ariko cyane cyane impamvu aba bantu bategeka isi impamvu bibanda ku bwoko bw'Imana baba bashaka gutegeka isi, ngira ngo wenda umwami w'umwijima aba yabategetse kugira ngo bibande ku bakozi b'Imana, nimba abakozi b'Imana aribo bababere igitambo kugira ngo babashe gufata isi. Okay, reka nikomereze wenda ku kari gaciyemo, ariko uyu Adolf Hitler nawe yaje gukora ibintu by'amateka, ibintu bikomeye cyane, uretse gusa ko ku munota wa nyuma byaje kumunanira kuyobora isi. Okay, reka nikomereze buriya mu Bwongereza ni igihugu gikomeye cyane, igihugu ndibuka mu ntambara y'isi ya mbere nicyo gihugu cyabashije kuvumbura football, ubwo ingabo za Abongereza zabaga zirimo gukina
ubwo bishimiraga insinzi kubera ko mu ntambara y'isi ya mbere abongereza bari bakomeye cyane ku bintu bijyanye n'intambara n'urugamba. Nuko rero bamaze kwica abanzi babo ngo baje kubona umutwe w'umuntu, baravuga ngo ariko uyu mutwe turamutse tukase tukazajya tutera amashoti ni kabara gakino keza. Ubwo bari mu kwishimira insinzi, nuko baje gukina umuntu bamukata umutwe umwe mu banzi babo, abasirikare bakazajya batera kuri uwo mutwe babona nakantu keza, noneho babangwa ikintu cy'igipira bakazajya bagikina bahazikorana buhanga bakora baro, naho ngaho football yaje kuvumburwa. Urumva iki kiganiro cyacu wenda nubwo kiba kigana ku muco ariko haba harimo n'utuntu tw'ubwenge tugenda tunyuramo. Wenda kandi gato k'ubwenge nababwira kamwe, nuko mu ntambara y'isi ya mbere abashinwa baje kubafata barabakubita barabafunga babafungira hano mu nzu muri gereza. Abashinwa bageze muri gereza baravuga bati se tuzakora iki kugira ngo iyi gereza tuzayicike. Abashinwa bitoza gukoresha ibipfunsi n'imigeri, bitoza mbese gukoresha intwaro z'umubiri, gukoresha amaboko, gukoresha imigeri. Abashinwa bitoza kurwana bakoresheje umubiri wabo. Ubwo ni mu ntambara y'isi ya mbere abashinwa rero sinzi ikintu basotse nk'abagiye kunyara, ariko bagukubitiye ingabo z'abanzi zari zarabafunze baratsindwa. Abashinwa nibo bavumbuye kungufu ya mbere mu ntambara y'isi ya mbere. Ubwo ni ibintu byagiye bivumburwa, kuko ibitubona byose byagiye bivumburwa ku bw'ubushakashatsi n'ubumenyi n'ubuhanga. Ubwo nk'uwari udukurikiye amenya ahantu uburyo kungufu yavumbuwe n'abashinwa mu ntambara y'isi ya mbere, niho yavumbuye ikwirakwira ku isi. Ariko twari turi ku kiganiro wenda iki cyo kuzinga no kuzingura, uretse ko n'abazungu nabo barabikora na Afurika irabikora, ibihugu byinshi birabikora, ariko cyane cyane nawe uduteza amatwi ndabizi ushobora kuba barakuzingiye mu bintu bijyanye nka business. Ukaba ufite imodoka, ugura imodoka igashya, ugura ipikipiki igashya, ugura igare igashya, wubaka inzu ikayoyoka igashya, uguriza amafaranga muri banki ukabona arayoyotse, ushaka umugore yakarongorwa n'undi. Okay, ni ukuvuga ngo hari ahantu bakuzingira ubundi ibintu twita ibya karande bikakugendaho, buri cyo ukoze cyose ukabona kiraguca mu myanya y'intoki. Ariko nimba ufite ikibazo ukaba ufite nk'udufaranga wajya kubona ukabona turayoyotse, icyuguze kiga ukabona kirahiye, imodoka ikagonga, inzu ukabona bayiteje cyamunara kubera amadeni ya banke, uraza tukaguha umuti business yawe ikagenda neza. Okay, mukanya rero bwo ndumva n'iminota yadufashe. Urakoze cyane Bwana Emmanuel, uvuze utuntu twishye cyane ntarinzi kandi ntakoze ubushakashatsi. Uravuze uti abarangi buryo kibakora, ndabizi ko umushakashatsi rwose no banza no hirya no mu ruhimbi no mu hirya winjiramo kamenya n'igihatse nyina. Ndakuzi cyane kandi n'abatakuzi bazakumenya kuko ubushakashatsi bwawe hari ubwo babutekereza uko bakubona akaba ariko bakwibwira kandi atari ko uri. Yenda bimwe ushobora no kubishingira ku byo nabonye wa mugore w'umupasiteri yavuze, wari umurangi buryo ki yabayeho, uburyo ki bamubatije, uburyo ki yarahire, uburyo ki yavugaga bahamagara ibigirwamana ibyo mu mazi, ibyo mu kirere, ibyo ku butaka, ibya hehe, nuko bigenda byose. Uragira ngo hari umugore w'umupasiteri ubivuga neza byose n'akari mu nda y'iki akakavuga. Yenda ibyo nabyo ni ibintu ntarinzi uburyo ki abarangi bakora, njye ntabwo mbizi kuko nta ubwo bushakashatsi ntashoboye kubukora, nta n'uwo naganiriye nawe ndabazi benshi, ariko ntabwo nzi rwose, mvuze ko nzi imikorere yabo naba mbeshye njyewe. Ariko Manuel ndakuzi kuri umushakashatsi ku rwego rwo hejuru cyane, ubivuze ubizi kandi ufite nawe wenda wabikuye. Hanyuma rero nk'uko ubivuze nyine, abantu benshi ntabwo bazi ibintu bita kuzingwa. Bamwe bajya bigira ba nyina ndabizi bakavuga ko bitababaho cyangwa ko batabizi. Ya rero hari umugani bavuga ngo utaza kara ifumbwe arazifu, kandi
kutemera ibintu uko byaba ntabwo bibuza ko ibyo bintu byaba kuko atari wowe mana si wowe ibyo kwisi birangiriraho waravuta usanga bihari uyu munsi uri kubibona na nyuma ya yo gupfa kubuzingingo bwawe bizaba bikiriho gusa iyo wibwira gutyo bituma ushuka umwana wawe cyangwa asaba gukomoka kuko utabahari ya rite y'ibyo kwisi ntiwigeze ukora ubushakashatsi kw'icyo kintu ngo uzagisigire umwana wawe atakibaza umwana wawe azakibaza bamubwire ibyo nk'ibyo wibwira bitume azamukana amateka mabi cyangwa se imyumvire mibi ku kintu runaka kandi waruha mubereye igihe ukiri ku isi warukwiriye kuba ayo makuru uyashaka uyafite ndetse ushobora no kuyatanga mu buryo buri bwo no kuyasiga ku isi mu buryo buri bwo nkuko rero uko abibeshaga batari bazi ku ijambo kuzinga cyangwa se kuzingwa uburyo ki bibaho n'uburyo ki bigenda baba yenda bafata uko bafata iyo nyito nuko bayikoresha nuko ibaho ngiyo icyo bita kuzinga no kuzingwa hanyuma rero murakoze cyane muri abadogiteri b'abahanga turabemera cyane ku byo mugenda mutuhugura nka dogiteri Emmanuel urumva ko azi ibintu byinshi cyane amabanga yose arayazi ni umuntu w'umuhistorike cyane numvise azi ibintu byinshi cyane urumva rero ko tuzamwigiraho ibintu byinshi bitandukanye kugira ngo tubashe kumenya isi yacu uko yahozeho mbere n'uko iri kugenda ubu ngubu ariko hari ikibazo nababajije ntabwo nasobanukiwe nababajije nti ese ko umuntu wazinzwe atari uburwayi wenda tuvuge nko ku bakobwa dufata urugero ku bakobwa badashaka ko nta haba babara ntaho abarwaye urumva ko abawobwe abayumva ari muzima yumva nta kibazo afite none ariko nk'umubyeyi hari rya mureba akavuga ati mwana wanjye ndabona ugiye guhera kwishyiga ese uwo mubyeyi we yaza mukamuha umuti agashyira umukobwa we cyangwa bisaba ngo nyirubwite abe ari we uhagera inosa watubwira muri make dore ko dufite n'iminota mikeya urakoze cyane kandi ugize neza ku iki kibazo wakibajije mu kanya mu gihe twari mu bindi ntitwibuka kukigusubiza ariko ndakigusubizanya urabizi neza ko ibintu byo kuzingwa ni biri mu muco nyarwanda cyane aho usanga nk'urugo rw'umubyeyi abakobwa batanu cyangwa icumi baba mu rugo batarashatse n'abashatse cyangwa se ukabona urugo rw'umuntu abakobwa batatu bane batanu bari barashatse bose bavuye mu mazu basubira kwa nyina bayabamo ugasanga abakobwa bose babyarira kwa se cyangwa abahungu bose babyarira kwa nyina abahungu ntibafite ubushake bwo kubaka ingo zabo ibyo byose byitwa kuzingwa kandi biravugwa bigakira none uribaza uti ese uratubaza uti ese bivugwa ari uko umuntu ahari bivugwa mu buhe buryo kuvura kuzinga cyangwa se kuvura uruzingo ntabwo bisabye gusa ko umuntu ahari umubyeyi ashobora kubikoreshereza umwana yabyaye umwana we umugore ashobora kuvuza umugabo we umugabo ashobora kuvuza umugore we cyangwa abana be cyangwa se urugo rwe rwose buriya hari n'ikindi kintu ku isi abantu bajya birengagiza kandi kiriho twemere ko abazungu badutanze imbere bagakoresha uburyo bwitwa gutsirika bo bakabyita gukingira bigahabwa iri tagatifu gukingira ariko mu kinyarwanda twita gutsirika abantu ubundi umuntu wese uri ku isi yakagombye kuba atsiritse nk'uko buri muntu wese uri ku isi akwiye kuba yarakingiwe indwara runaka kuko umuntu wese ushaka kubaho ku isi mu buryo bwiza ashaka protection niba udafite protection burya uba uri mu nzira zo kuzima igihugu iyo gishaka security gishaka abasirikare beza kikabatoza neza kikabashaka ibikoresho byiza kikabishyira hari n'umuntu rero ukeneye kurwanya ibintu runaka bimugerageza akwiye protection nguko rero iyo tuvura abantu dushobora kubavura
tubahaye umuti bawukoresha cyangwa se tukabavura pari transfer. Shobora kuvura umuntu atahari upfa kuba ufite amazina ye ufite ibindi bisabwa ushaka kumuvura ari muri Amerika uri hano akaguha amafoto ye akaguha ibindi umusabye kandi ukamuvura bigakira ushaka kumuvura ari mu Buraya upfa kuba ibyagusabye ibyo umusabye abiguhaye ubundi uyu rumuhanga urumuhanga nyine ntabwo kuba urumuhanga bivuze ngo nuko nuko uzajya kumugaragaro muzafata nk'abafata impapuro bagashyiraho buji bakandika bakabwira abantu kuba urumuhanga nyine ukoresha imiti za ndwara zigakira ntako kuzabanza wajya gutwika mabe ya bombo ugashyira mu mazi ukereka abantu ngo nibwo ubaye umuhanga oya koresha imiti uriho uzabivura kuko n'umuti ni wo ukoreshwa ukaroga umuntu cyangwa se bakazinga umuntu ntabwo umuntu bamuzinga ari umwuka w'umukire cyangwa amazi azinga umuntu no n'umuti nibyo byibyo byagize bizamo imiti kugira ngo umuntu avurwe akire sinzi niba nabacubiye kugusubiza mu buryo bukunyuze cyangwa se ngo nongere emphasizing neza ikibazo igisubizo ku kibazo mbajije ku bwanjye ndanyuzwe kubera ko na ikibazo nabifite nuko nibazaga niba umuntu ese yakwivuza ubwe cyangwa undi muntu yamuvuza ariko ndumva ari ibintu byiza cyane hari igihe abenshi baba barwaye ariko ntibabimenye ndumva rero ko mufite amahirwe dufite amahirwe kuko dufite abaganga b'abanyabwenge abaganga bakoresha imiti kandi bazi imiti icyo ari cyo atari babandi barimanganya ubwo rero ikiganiro cyari kiryoshye ariko kubera amasaha n'igihe biri kutugendana reka tugihinira ahangaha nundi ni ibiganiro bizahoraho kandi byiza byubaka birimo ubwenge gusa rero uwaba afite ikibazo cy'umuvandimwe we uzinze cyangwa umwana we cyangwa inshuti ye yagana Dr. Inosa cyangwa Emmanuel kugira ngo abashe kumufasha akire nimero ya Emmanuel ni 0782 13 54 naho Tigo ni 0720 50 95 110. Ndayisubiramo nimero ya Emmanuel ni 0782 15 13 54 naho Tigo ni 0720 50 95 110. Nimero ya Innocent ni 0788 17 95 Tigo ni 0782 53 84 74. Innocent ndayisubiramo ni 0783 17 95 Tigo ni 0782 53 84 74. Nyamuneka niba udashaka gupfa utabyaye niba udashaka gupfa udashatse nawe ngo wumve uko urugo rumera gana aba badogiteri niba ubona imyaka yakugendanye hanyuma babashe kugufasha kugira ngo rero dufashanye kora subscribe ukande like ukande share hanyuma wandike comment kugira ngo ubashe kubona buri kiganiro kigiye kuri channel numva ko ari ibiganiro byiza kandi bihoraho kandi tubashimira uburyo mudufasha tukabasha kubagezaho ibi biganiro Imana ikomeze ibarinde.